Salama salama bro. Fresh tu. Meze bite se umusaza? Kwa ni iminsi mibi tu, byaranze. Gute se kandi? Ibaze kuba ufite bora zawe ukabura akazi. Ufite izihe boro se bro? Wana narize bya sana, amashuri n'ayo atariyo, ibirenze byose narabikoze ariko wapi. Uzi icyongereza bya cyane? Fresh tu. Noneho hari akazi nshaka kukurangira, sibyo? Ah. Ariko birasaba kuba uzi akazi. Ukamaye waba ukoze tu, nta kintu ntazi usibye kwica, naho ibindi byose tu nafanya tu. Ku cyongereza urahabona? Tu ndabona. Twagiye muri exam. Ntari. Okay, none se gutwara indege mu cyongereza bavuga ngo iki? Shikozingi. Shi? Shikozingi. Okay. Umupilote, umumotari cyangwa umushoferi utwara indege bamwita ngo iki? Bamwita pilotism. Ah, cyangwa pilotisme. None se ubwo ngubwo umuntu utwara moto ubundi ni iki mu cyongereza? Moto bayita promota. Igare? Ibasikeri. Imodoka? Ikankari barabizi. Wallahi uzi icyongereza fo. Ndacyumva tu, narize amashuri menshi nakubwiye ariko ntabwo wumva, ntabwo ushobora. Okay, noneho ubwo iki kiganiro tukagenda kijyana, nibambwira ko uzi icyongereza, wallahi tuzagaruka tukubwire uko byagenze, sibyo? Uwabihakana ahubwo ni uwaba atarize, naho ubundi ndi mubi cyane barabizi. Ufite icyizere? Ewana tu, ndashoboye.